Iyi ni radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19 25 31 na 41 no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interinete kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yatangaje ko umuryango w'abibumbye ugomba gukora uko ushoboye kugira ngo uruganda rugenzurwa n'ingabo z'Urusiya rutanga amashanyarazi aturutse ku ngufu za nucleaire wa Zaporizhzhia habe umutekano. Felicien Kabuga wahoze hari umunyemari ukomeye mu Rwanda ukekwaho kuba umwe mu bacuze umugambi wa jenoside yabaye mu Rwanda muri 1994, uyu munsi yari imbere y'urukiko Irahe mu Buholandi. Urubanza mu mizi ni mu mpera z'ukwezi gutaha. Urukiko rukurwa mu Bwongereza rwaye rwanzuye ko bimwe mu byo umujyanama yabwiye abaminisitiri ku Rwanda bigomba gutangazwa mu rubanza rukomeye kuri gahunda yo Bwongereza yo kohereza abimukira mu Rwanda. Tubafitiye n'ikinamico urunana muri mwese, ikaze muri aya makuru yo kuri wa kane itariki ya 18 z'ukwezi kwa munani. Ano makuru reka tuyahere muri Ukraine, aho perezida w'icyo gihugu Volodymyr Zelensky yatangaje ko umuryango w'abibumbye ugomba gukora uko ushoboye kugira ngo ku ruganda rugenzurwa n'ingabo z'Uburusiya rutanga amashanyarazi yaturutse ku ngufu za nucleaire rwa Zaporizhzhia habe umutekano kandi ntihagire intwaro ziharangwa. Ibyo yabivuze nyuma y'ibiganiro yagiranye n'umunyabanga mukuru wa ONU Antonio Guterres mu mujyi wa Lviv muri Ukraine. Bwana Zelensky kandi yagiranye uyu munsi ibiganiro na mugenzi we wa Turkiya Recep Tayyip Erdogan. Ibyo biganiro kandi byari byitezwe ko biri bwibande ku kugerageza kubonera igisubizo cya politiki y'intambara yo muri Ukraine no kongera ibinyampeke iki gihugu gicuruza mu mahanga. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Uburusiya yavuze ko igitekerezo cyari cyatanzwe mbere na Bwana Guterres cyo kuvana intwaro mu karere kegereye urwo ruganda rwa nucleaire igihugu cye kidashobora kucyemera. Minisiteri y'ingabo muri Finland iravuga ko indege z'intambara ebyiri z'Uburusiya zo mu bwoko bwa MiG-31 ikeka ko zavugereye ikirere cya Finland uyu munsi mu gitondo hafi y'umujyi wa Porvoo uri hafi y'inyanja. Umuvugizi wayo Christian Vakuri yavuze ko indege z'intambara zamaze mu kirere cya Finland iminota ibiri kandi ko zinjiye muri kilometero imwe. Ibi bivuzwe mu gihe Minisiteri y'ingabo y'Uburusiya iherutse gutangaza ko indege zayo z'intambara eshatu zirasa ibisasu bya misile bigenda umuvuduko wikubye inshuro ziri hagati ya 5 na 25 umuvuduko w'ijwi, zimuriwe mu karere k'Uburusiya ka Kaliningrad kari mu nyanja ya Baltic hagati ya Polonye na Lithuania. Reka noneho dukomeretse ku makuru yerekeranye n'akarere k'ibiyaga bigari. Felicien Kabuga wahoze hari umunyemari ukomeye mu Rwanda ukekwaho kuba umwe mu bacuze umugambi wa jenoside yabaye mu Rwanda muri 1994, uyu munsi yari imbere y'inama mbanziriza rubanza Irahe mu Buholandi. Umucamanza ukuriye urubanza rwe ruri mu rugereko rwasigaye ruca imanza zitarangijwe n'urukiko rwa Arusha yatangaje ko urubanza rwe mu mizi ruzatangira ku itariki ya 29 z'ukwezi gutaha. Kabuga w'imyaka 86 ashinjwa ibyaha birimo gucura umugambi wa jenoside n'ibyaha byibasira inyokomuntu. Mugenzi wanjye Samba Cyuzuzo yakurikiye urwo rubanza mu buryo bw'ikoranabuhanga rya video. Twavuganye mu kanya kashize ntagira mubaza uko rwagenze. Icyabaye uyu munsi nicyo bita inama mbanziriza rubanza, ni inama mu by'ukuri yo gutegura urubanza nyirizina, urubanza mu mizi hagati y'uruhande rw'uregwa n'uruhande rw'abarega. Iyo nama rero niyo yabaye uyu munsi ibikuriwe nyine n'umucamanza mukuru ukuriye urwo rubanza. Nicyo cyabaye, impande zombi zari zihari muri iyo nama mbanziriza rubanza. Kabuga ubwe hari icyo yavuze, wabonaga ameze gute? Kabuga ubwe yarari mu rukiko, yari yicaye mu kagare k'abantu bafite intege nke batabasha guhagarara. Urabona ko ari umusaza. Bamubajije niba hari icyo ashaka kuvuga, niba hari ikibazo afite, maze aravuga ati jyewe mfite ikibazo, ndashaka guhindura umwavoka afite n'uwitwa Maître Emmanuel Artite yagenewe nyine na ruriya rugereko
rw'urukiko rwa Arusha, avuga rero ko ashaka kumuhindura nk'uko yari yarabivuze mu mezi yashize, avuga n'uwo ashaka witwa La Rochelle, hanyuma amaje niba nta kindi kibazo afite bitandukanye n'uko mbere yabivugaga yuko atameze neza mu magara, avuga ko nta kindi kibazo afite. hanyuma umwanzuro w'urukiko uzafatwa ryari? Urukiko rwumvise n'urundi ruhande rw'ubushinjacyaha, bavuga yuko bakeneye igihe cyo kwitegura kugira ngo bakore guhinduranya mu ndimi by'abatangabuhamya bagiye bavuga mu kinyarwanda no mu gifaransa ngo bishyire mu cyongereza, basaba igihe kinini. Ubwo rero abacamanza bahise bavuga ko bagiye kwiherera ngo bifateho umwanzuro, hanyuma bagarutse umucamanza mukuru atangaza yuko urubanza mu mizi rwa Kabuga ruzatangira ku itariki 29 z'ukwezi kwa cyenda, nibwo mu by'ukuri urubanza ruzatangira. Dukomereze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho umucamanza aza kwemeza niba ibikubiye mu nyandiko isobanura impamvu FBI yagiye gusaka mu nzu ya Donald Trump iri muri leta ya Floride mu cyumweru gishize bishobora gushyirwa ahagaragara. Ibitangazamakuru byasabye ko ibikubiye muri iyi nyandiko bishyirwa ahagaragara bitwaje ko ari ibintu bifite agaciro mu mateka y'igihugu. Muri iyi nyandiko hagombye kuba harimo ibimenyetso abashinjacyaha beretse umucamanza bamwumvisha ko bafite impamvu zikomeye zituma bahabwa uruhushya rwo kujya gusaka kwa Trump. Uruhushya rubemerera kujya gusakayo rwashyizwe ahagaragara na Minisiteri y'Ubucamanza mu cyumweru gishize, rukaba rwarekanye ko abakozi ba FBI bavanye kwa Trump inyandiko za leta zibanga 11. Iyi minisiteri ishyigikiye ko ibikubiye mu nyandiko isobanura impamvu FBI yagiye gusaka iwe bishyirwa ahagaragara. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango, muradukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda. Bari mu Rwanda murakurikira hano makuru ku mirongo migufi ya shortwaves, ano makunda abagezaho ndi mu rugo. BBC gahuza miryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Dukomereze muri Turikiya. Ifaranga rya lira rikoreshwa muri icyo gihugu ryongeye guta agaciro nyuma yaho banki nkuru y'igihugu ku buryo butunguranye igabanije inyungu yako ku nguzanyo ho 1% izamuka ry'ibiciro riri hejuru cyane muri Turikiya ku rugero rutari rwaboneka mu myaka 24 ishize. Rizamuka rigeze hafi kuri 80% kandi bitezwe ko ibintu bizarushaho kumera nabi. Banki nkuru y'igihugu yavuze ko yagabanije inyungu yako ku nguzanyo muri gahunda yo kugerageza kugabanya iri zamuka ry'ibiciro. Ubu buryo irimo gukoresha bukaba busanzwe butamenyerewe mu rwego rw'ubukungu. Perezida Recep Tayyip Erdogan yavuze ko yanga cyane inyungu ku nguzanyo ziri hejuru cyane kubera amahame agenderaho idini ya Isilamu. Yakomeje kotsa igitutu banki nkuru y'igihugu kugira ngo igumize hasi inyungu zakwa ku nguzanyo. Reka nanone tugiye ku makuru yerekeranye n'u Rwanda, dusubire ku nkuru twabamenyesheje ejo ijyanye n'umugambi wa leta y'Ubwongereza wo kohereza mu Rwanda bimukira binjira mu Bwongereza banyuze mu nzira za magendo bagamije gusaba ubuhungiro. Nyuma yo kumenya ko Ubwongereza bwirengagije ibyo bwaburiwe n'umujyanama wa leta ku myifatire ya leta y'u Rwanda ku bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, leta yafashe icyemezo cy'uko ingingo zigera ku 10 ziri mu nyandiko z'uwo mujyanama zidashyirwa ku mugaragaro kuko byabangamira umutekano w'igihugu. Hari ibitangazamakuru bikomeye ndetse n'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu yagejeje ikirego mu rukiko rukuru hano i Londres basaba ko rwatesha agaciro icyemezo cya leta. Ejo rero urukiko rukuru mu Bwongereza rwafashe icyemezo. Ari Yusuf Mugenzi niwe wabikurikiranye, adutegurira inkuru ikurikira. Umucamanza mukuru Lord Justice Lewis yanzuye ko ingingo enye zikwiye gukomeza kuba ibanga kubera ko zateza ikibazo mu rwego rw'ububanyi n'amahanga, by'umwihariko umubano n'u Rwanda. Yemeje ko ingingo 6 muri izo 10 zavuzwe n'uwo mujyanama cyangwa ibice byazo zikwiye kujya ku mugaragaro, gutyo bikazatuma zikoreshwa mu rubanza rwo mu kwezi gutaha kwa 9 ruziga icyo cyemezo cyo kohereza abimukira mu Rwanda. Yavuze ko yemera ko guhishura iyo nyandiko ivugwaho muri uru rubanza byabangamira ishyirwa mu bikorwa bya gahunda ya leta igamije guca intege abashaka ubuhungiro mu Bwongereza. Ati ariko nanone kubera ko abarega bakeneye kwiga ku bimenyetso byinshi bishoboka mu rubanza rukomeye ruteganijwe mu kwezi kwa 9, bimwe mu bigize izo ngingo z'umujyanama bizagira akamaro nka gihamya.
yavuze kandi ko gushyirwa ahagaragara biri mu nyungu za rubanda kurusha ibyo leta y'ubwongereza itanga nk'impamvu z'uko bikomeza kugirwa ibanga. Leta y'ubwongereza yahawe igihe cyo gutekereza ku bujurire. Nibutse ko icyo kirego cyagejejwe mu rukiko rukuru ku bufatanye bwa bamwe mu abimukira bari baratoranyijwe ngo boherezwe mu Rwanda mu rugendo rw'indege rwaburujemwe, hamwe n'ibitangazamakuru bitatu ari byo BBC News, The Times, The Guardian, n'imwe mu miryango ifasha abantu bari mu kaga. Tugome ku Rwanda, ikibazo cy'indwara y'amavunja cyaragenda kigorana kubona igisubizo mu baturage bafite ubukene bukabije mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Abaturage barwaye cyangwa barwaje amavunja bavuga ko haterwa n'ubukene n'umwanda uturuka mu miturire mibi. Akarere ka Musanze kavuga ko kashyizeho gahunda yo guhandura abarwaye amavunja urugo ku rundi. Umunyamakuru wa BBC Ive Bucyana yasuye ako karere maze adutegurira inkuru ikurikira. Ndi mu kagari ka Kabazungu mu murenge wa Musanze. Hari imiryango biboneka ko yasabitswe n'amavunja. Benshi bagaragaza ipfunwe no kudashaka kugira icyo bavugisha abanyamakuru kubera amavunja bafite. Mukecuru Ayingeneye afite imyaka 76 y'amavuko. Avuga ko ubumuga bw'ingingo afite butamwemera kuba yakwihandura. Uracyarwara amavunja se mukecuru koko? Ntazirwara ko ntagiye kwihandura. Biraterwa n'iki? None ko gazaga tuzi uko gazaga. Tuzi uko gazaga n'icyo gaziraga. None se nta bana cyangwa abuzukuru ufite baguhandura? Abuzukuru ibyabaye byasize iki? Ubwo urashaka kuvuga iki? Intambara yabaye yasize iki? Mu buzukuru. Naramugaye batendeye ikirema. Kuri kureba ndangije imyaka 17 ndi ikirema. Ubwo nta kintu nkoraga no gutega baramba no gutega baramba. Nta kintu gishobora gukora. Niyo yakavunja kaba kagiyemo baba babonetse bakagahandura. Baba batabonetse rero nuko nyine igihe baboneke bakagahandura. Muri zimwe mu ngo nagezemo amavunja yibasiye abana batoya ku buryo buteye impungenge abaturanyi batayarwaye. Hari abana batoya bafite amavunja kabone kugira ngo bageze mu nzira nane imiserero. Cyo duhangayishije cyane kuko abo bana na abana birirwana n'abacu. Hana amavunja burya aranduzanya, burya amavunja aza mu birenge ariko agira imigi. Ya migi rero ni bya zindi mbaraga rero natwe tutekeza ko abana bacu bashobora kwandura amavunja. Wowe wa mugabo kuki aba bana barwaye amavunja ntacyo mwabamariye? Aba bana bahanga nagerageje njewe nanje ubwanje kubahandura. Bikageza igihe mbwira ababyeyi babo ngo nibaje baraja kugura umuti babasigemo kuko natwe nanje ubwanje bashobora kugantera. Abaturage bavuganye na BBC ku miryango irwaye amavunja ariko bakanga ko amazina yabo atangazwa, bemeza ko rimwe na rimwe bakunze gufatanya n'abajyanama b'ubuzima mu guhandura abarwaye amavunja, nubwo bamwe bumvikana nk'abamaze kurambirwa guhandura. Ntabwo turabahanduraga dufatanyije n'abanyabuzima. Murinda kuzana abajyanama b'ubuzima? Ubwo gabaye menshi twabagura tubahandure bagashitsa n'abateye amahane, ubwo rero bikaba ngombwa ko abanyabuzima badufasha. Bigenda bite? Nese wabahandura wabivamo barabahanduraga akongera akagaruka. Nese wabahandura buri munsi. Umuyobozi w'akarere ka Musanze muri Janvier ntiyashatse kugira icyo asubiza BBC kuri iki kibazo. Gusa mu minsi ishize yumvikanye avuga ko muri aka gace abantu basaga 50 bari barwaye amavunja kandi ko mu ngamba bafite harimo guhandura abayarwaye urugo ku rundi. Ubajije abarwayi cyangwa abarwaje amavunja impamvu ibitera, bakubwira umwanda uterwa no kuba mu nzu zidafashije bamwe babanamo n'amatungo. Aba nabo ntibifuje gutangaza amazina yabo. Amavunja none ni gagaruka jaruja agatangira ijinju zitagira iki hepfa haruguru ni imicucu gushibira ibicucu nago rero niko gujanaga amavunja. Impamvu no kubura amazi, wenda yabuze amafaranga go kugura amazi mbo nagasabune, ubwo rero umwanda gwaza kubera kubura gasabune me. Mu bihe bitandukanye intara y'Amajyaruguru yakunze kuza imbere ku mubare wo hejuru w'abarwaye amavunja. Ni ikibazo umukuru w'u Rwanda Paul Kagame nawe mu bihe bitandukanye yakomeje kumvikana anenga abategetsi bo mu nzego z'ibanze kugira uburangare bwabo bagombye kwitaho bikabaviramo kurwara amavunja. Asaba ko ibyo bigomba guhinduka. Ive Bucyana, BBC gahuza miryango mu karere ka Musanze. BBC gahuza miryango buno none umwanya w'ikinamico urunana. Ngorgorona na rusabete
nyuma yo gusiragira ashaka serivisi z'ubutaka mugeni ngo yishatsemo igisubizo ni ikihe? Hagati aho William yihangiye umurimo n'urunana. Pete karame tugize amahirwe duhise duhura utese n'umwana we babaye mu kihe cyumba? ahubwo se yagira ngo baracyari hano ku kigo nderabuzima aho twari twabazanye Felicia. ngo iki noneho bahise babasezerera barataha. mva Benita nawe sha ariko ubwo muzi ukuntu umwana wacu yari ameze. Duha amakuru yose neza rero. ubu ngubu musanze ambulance bajyanye. Ibajyanye hehe se? bahise babohereza ku bitaro bikuru. Mana we uzi ko bikomeye niba ari ibyo. Donc babaye transfer? nuko byagenze. Nose kuki wosigaye ntujyane nabo ntinduza gufasha Mutesi. Mama nyine niwe ubaherekeje ubwo rero ngenda asigaye kuko nitwaye gukwirwa muri ambulance twese. Harya utumwana yari ameze ate Pete? Ariko nawe Felicien wibaza ubusa. Gusa iyo bigezaho ikigo nderabuzima gifata umwanzuro wo kumuha transfer bakamwohereza ku bitaro bikuru urumva uwo mwana atamerewe nabi cyane Felicien. Mwese ubundi Pete ku bitaro hano basanze uwo mwana arwaye. Urumva umwana yari arwaye ibyinyo. Ndakumva. Ubwo nyine mama na Mutesi bajyanye umwana nyine ku muntu ukura ibyo byinyo. Wakubwo uranyumvira? Ariko abantu bazabwira bageze ryari? Ubwo nyine nuko byagenze. Ubwo rero nyuma y'aho bamariye kumukura ibyo byinyo umwana yahereye ko atangira abyimba agatanya imisaya yose atangira kuva amaraso mu kanwa umuriro urazamuka mbese bamwoheje ku bitaro bikuru umwana ameze nabi cyane. Nyamara Mutesi nari namubwiye. Wari wamubwiye iki Beni? Nyine ubwo numvaga ko umwana arwaye nagiye kumureba nuko Mutesi arambwira ngo bamubwiye ko umwana arwaye ibyinyo ati ubu tugiye kujya kubimukuza ngo hari umuntu babarangiye ubikura. Ndamubwira nturamenye mute none umva bamujyanyeyo pe. Bihora nyine ubwo rwishigishiye n'uruso. Ubundi se Pete hawe koko kubera icyo utabagira inama yo guhita bazana umwana hano ku kigo nderabuzima kumujyana kumukuza ibyinyo ko? Felicien nukumbabarira kabisa. Apo nawe ntabyaye rwose. Okay reka twe kubitindaho nyine ubwo byarangiye ahubwo none dukora iki Felicien? Muje ni wowe cyangwa n'undi musa waberewe pe? Okay shobora koze ko bimbwira ariko rero mbwiza ukuri niba utagiye mu bukwe ugiye. Ubu nigiriye ku murenge ku biro by'umukozi ushinzwe ubutaka. Wibeshya we ubwo saho niho wajya wambaye neza binako kageni mujye cyangwa sha wahabonye akazi nawe tugiye gutangira kujya tukwita randi manager we. Mbabarira di ejo niho narindi niho niriwe nahavuye nyuma saa sita urumva. Nabonye kwambara neza icyo bivuze ko uwo mukozi uduye service y'ubutaka. Bimbwire neza yikundira abagore bambaye neza se none nawe ugiye kumufatisha? Oya Nadi ibyo ukeka ntabwo ari byo ndimo. Oya nibyo genda ahubwo nabonye bambaye neza ari bihamagarira akaba service bashaka. Reka harya ubundi ku biro by'umukozi ushinzwe ubutaka ku murenge uhafite ikihe kibazo mujye? Shanda shaka gukosoza cyangwa cyanjye cy'ubutaka. Ego mana ubwo se ukosoza ari service igomba gutuma ugiye kumara ukwezi kose usiragira ngo ku biro by'umurenge ma? Ariko sha wabyihoreye Nadi. Ego baba ahubwo se byabona ngiye nyine maze iminsi masiragira Nadi. Ubu se kusubiye barakubwiye ngo ujye uyu munsi nibwo gukemurira ikibazo? Reka da ubu nyine mfuye kujyayo gusa ndebe ko najya amahirwe uwo mugabo akanyakira akankusora cyangwa cy'ubutaka. None se kubera icyo atagukemurira ikibazo mujye? Nyine urumva ko ejo byagenze twahageze mu gitondo. Erega buriya twari dore turi abaturage benshi bakeneye service kwa randi. None turamutegerereza turaheba. Ntibababwiye aho yagiye se? Reka nta makuru twari dufite. Twarategereje gusa tugira ngo wenda amaherezo ari buze. Nuko ntiyaza. Twarategereje bamwe bararamirwa barataha. Yego ba. Abandi batireka dutegereze na nyuma saa sita. Nabwo ntiyaza? Byagize nyine turanyuma saa sita araje. Ngicyo nabonye rero nuko yahamagaraga abandi baje bambaye neza mbese bagaragara nk'abasirimu. Bambaye neza. Bo nabo baziranye wenda. Birashoboka. Oya nako. Ubanze uko bagaragara neza basa neza. Nyine bambaye neza. Niyo nanjye ubona. Ngiye nambaye nyanka ugiye mu bukwe nyine. Bahatwitse kabisa. Bayisekere Nadi. We haryo wambwiye ngo uwo muntu ni umugabo? Ni umugabo. Umva aho uramushoboye kabisa. Akigukubita amaso ntari buzuyaza. Mana we icyaza nkabona icyangwa cyanjye cy'ubutaka gisohotse rwose pe. Uzigiye mama se masiragira Nadi. Ahubwo se we niba hari abantu uzi bashaka ubutaka wabandangiye ko ufite ahantu nshaka kugurisha? Koko se? Hari akarima nshaka kugurisha rwose ndikeneye ndashaka amafaranga.
bite buriya ni byiza bushombe we ariko busho uzi ko iyi moto yawe ushobora kuzakuraburiza ndaburiza gute se sha ariko nawe uzi ko umuntu ashobora kukumenya ko ari wowe ukiri mu kilometero iyo hirya rwose akamenya se ko ari jyewe akamenya se gute iki kimoto cyawe ngo iki kisha buriya uzi ko soni ni iyi moto yawe nako ni ikimoto busho ariko ubwo urusaku rwacyo nicyo nakubwiraga inaha inyarurembo tumaze kukumenyera rwose iyo uciye ahantu kubera ibyotsi kirekura twese tumenya ko ari wowe utaranahinguka rwose ukiri iyo ngiyo mu birometero ariko wiriya uzi ko bavuga niba bakiza ndaburiza kino kinazira ariko iki kimoto cyawe kiranashaje koko kiramase ariko sha ko nshimye nenga ko moto yanjye isakuza cyane ikindi wayinengaho koko ni iki wa mwana uretse ko utabura icyo unenga inka ukavangutira igicebe cyayo umwotsi wayo umwotsi se hari moto itagira umwotsi wa mwana we koko yego nyine ariko ubwo uzaho uciye umuhanda kupfukiranwa n'igihu cy'umwotsi umuntu adashobora kubona ikintu icyo ari cyo cyose kiri mu muhanda byiharira shaje ibyo ngibyo ibyo bitwaye iki se ariko ubwo uzi ko aho uciye hashobora gushira iminota 30 yose umwotsi iyi moto yawe hasize utari wahashira ariko nawe ukabiriza inkuru wiriya ndekera moto rwose byo ni ugukabye ahubwo se bushoye ari uze ni ibiki ko n'umuze utari gutobora ngo umbwire ahubwo se busho va kuri iyi moto yawe wishyire hariya nyukogereze nindangiza koza iri gare ryanjye ariko biriya siko ahantu muri iki gishanga umaze kuhagira ikinamba neza sha inshuro nyinshi iyo mpanyuze mbona urimo kogereza iri gare ryawe ahubwo mufitiye umushinga busho ngo umushinga ariko sha umushinga bwoko ki biriya aha hantu ndashaka kuhashyira ikinamba mu rwego rw'akazi ngo iki umaze ugihogereza abantu baguha amafaranga se yego rwose mpereye ubu ngubu kandi mpereye kuri wowe aka kanya ariko sha wamugana uzi ko aha hantu wakora uwo mushinga kandi waba ari umushinga mwiza umushinga nawe urangije ahubwo ubu byarangiye iki ni ikinamba ubu ngiye guhita nshyiraho n'icyapa aribeze ko buryo kiriho cyane kigira ibitekerezo byiza ati kasirwe buryo umuhanga rwose erega urubyiruko tugomba kwihangira imirimo ahubwo busho ndakumva niba nawe ubishaka tangamo imigabane muri uyu mushinga wanjye shoramo imari we shoramo ngaho se sha ubwo natanga nk'iki nk'umugabane ibyo ari byo byose urabona ko mu kinamba hari ibikoresho runaka biba bikenewe wampa amafaranga kugira ngo bigurwe umva ibyo bintu ngiye kubitekerezaho rwose biriya ariko ko mbona unaniwe mwana wagira ngo ntuvuye hariya iwawe rwose cyangwa hari urundi rugendo uvuyemo mugihe n'ubundi uko ubitekereje niko bimeze mama ubu natahaga gusa nuko mvuze nireka mbanze nyure kwa mama mbanze musuhuze ubundi nkomeze njye mu rugo nibyo wari watashye ubwahise mwana wa mvuye ku biro by'umurenge muri cya kibazo cyanjye cy'ubutaka utambwira ko kugeza n'ubu randa atari yagukemurira ikibazo mugihe kugeza n'ubu rwose niko bimeze kugeza na n'ubu ntiyari yashobora kukwakira yewe ubu none wumva iyo nshoboye kubonana nawe yewe nuko noneho nizere ko bagukosoreye icyangombwa cy'ubutaka reka da nubwo nta cyakosowe ngaho re harabura iki ariko niba yashoboye kunyakira ariko nabwo nkoresheje amayeri menshi ubwo ko kugira ngo nyakire nagombye kujya nambaye nka meya cyangwa undi muntu ukomeye cyane reka da ngo iki aha nawe se ejo nari niriweyo noneho nkabona arimo ariyakira ba bandi mbese nawe ureba ukabona ko ari abantu bakomeye basirimutse mbese ubundi ukabona nyine yakiriye abantu basa nkaho baziranye aha ko nsigaye mbona ikimenyane se inaha inyarurembo aricyo gikora ubwo rero nanjye naratekereje ntise kuriya mugabo randi naho tuziranye ahari njye wagerageza nkambara neza nk'umuntu ukomeye ko yanyakira mama wiseka sinagiye kubona se nkabona anjogoye mu bandi ati mwebwe erega mu byuhero byinshi ati ni munsi mwe mushobora kuba mwihuta ubwo mba nciye ku bandi da ubwo urinjiye mba ndinjiye cyane rwose abaranyakiriye
yego mana yanjye nuko barakwakiriye rero cyane rwose. none ko yakwakiriye kubera icyo atagukemura ikibazo muge. Ariko mama ubwo uzi ko nasanze ngo hari icyangombwa kimwe mu byo nasabwaga ntigeze ntanga, ni icyemezo cy'ubuyobozi bw'akagari. Nibyo ariko uzi icyambabaje ni uko ubwo bakiraga dosiye yanjye batasuzumye ngo barebe kiburamo, ubundi bambwiye ngo nacyo njye kugishaka. None reba igihe bimaze batanyakira, naho banyakiriye bati icyangombwa kirabura muri dosiye yawe. Tekereza ni ukuri. Kandi si ubwo n'ubwo yanyakiriye yigeze se amarumwanya ngo umusobanuze neza. Kubera iki? Nagize ngo ndasobanuza ati sohoka nakira, abandi dore ni benshi bantegereje. Ndasohoka. Kuba abantu ari benshi byo ndabizi, hari hasigaye abantu benshi pe, ariko nanone igihe yakiriye umuntu bakwiriye no kumutega amatwi akabasobanuza neza, bakamuha amakuru yuzuye kugira ngo adahora asiragira. Si uko se mama? Okay busho, urabibona gute? Umva burya koko hica umukino, uzi ko wagira ngo iyi moto si yanjye. Dore ndayogeje rero ndayikenyemuye, isigaranye ikibazo cy'urusaku n'ibyotsi gusa. William, ngiye kujya nyizana rwose uyinyogereze. Ku mushinga wanjye namaze kwemeza no kuwutangira kuwushyira mu bikorwa se. Higarega none ikiruje kirimo. Aha ni mu gishanga, amazi sinyagura, akagezi karatemba ubudahagarara, kandi mujye munyihera n'amafaranga gusa, nzajya nimenya ku isabune. Wamaze kwihangira umurimo rwose, byararangiye pe. Ahubwo ndaje mpite nshinga n'icyapa maze nandikeho nti iki ni ikinamba, hano twoza imodoka, amagare, amamoto n'ibindi nk'ibyo ku giciro cyiza. Williams Car Wash. Urumva rwose wabigezeho. Hanyuma se William, nyine kuri cya gitekerezo bigeze kumpa, nanjye ko rwose naza tugafatanya. Njye ndasabwa iki rwose kugira ngo numve ko nanjye mbaye umunyamigabane ko numva mbishaka. Reka nze tubibare neza nkubwira ayo ugomba kumpa, noneho nawe utangira uba umunyamigabane w'iki kinamba. None se Beni, ntari warangiza kuyipakira ngo ume ngende? Ibyo kurya byo namaze kubishyira mu gisoro, ahubwo nari ngiye gushaka udukoresho tw'isuku ngo natwo dushyire Mutesi sha. Erega kuba arwaye Fistera agomba gukenera udukoresho two kwibindisha. Wa mugani, ahubwo shaka udutambaro duhagije azajya yibindisha. Ariko gira vuba ngende, erega ku bitaro ni kure. Shagira vuba umugemu urebe ko ameze pe, iyo tugira usigara ku rugo nanjye twari kujyana nkareba uko murumuna wanjye ameze disi. Itabiyo telefone se. Ninde uhamagara? Uzi ko ari muganga Devota? Mva icyo gushakira nyine. Alo? Celestia wiriwe? Yego mwiriwe muga. Ubu uri he? Ndi mu rugo ariko nari ngiye kugemura Mutesi ku bitaro. Umva igitumye nguhamagara. Hari amakuru nashaka kubabwira ariko atari meza, mwihangane. Amakuru atari meza? Bimeze bite muga? Ni amakuru aturutse ku bitaro bikuru, gusa ni ukwihangana. Ngo ni ukwihangana? Bimeze bite muga? Kunteye ubwoba? Ayiwe, habaye iki ko muganga yihanganisha Feliciyani? Biraba ibyuye. Naho mu kiganiro urunana cy'ubutaha. Barakoze bagenzi bacu mu kinamico urunana. Mbere yo gusoza nabwira ko inkuru y'ikwisongana muri BBC ari uko umunyamabanga mukuru wa ONU yavuze ko uruganda rugenzurwa n'ingabo z'Uburusiya rutanga amashanyarazi aturutse ku ngufu za nucleaire rwa Zaporizhzhia mu majyepfo ya Ukraine rutagomba kwibasirwa n'ibikorwa bya gisirikare. Mu nkuru zijyanye n'akarere k'ibiyaga bigari, Felicien Kabuga wahoze hari umunyemari ukomeye mu Rwanda ukekwaho kuba umwe mu bacuze umugambi wa jenoside yabaye mu Rwanda mu 1994, uyu munsi yari imbere y'urukiko irahe mu Buholandi. Urubanza mu mizi ni mu mpera z'ukwezi gutaha. Ano makuru yarahagarariwe na Prudent Sengiyumva, wakoze cyane witamo BBC Gahuza Miryango. Andi makuru arakomeje ku rubuga rwacu rwa internet bbcgahuza.com ndetse no kuri Facebook. Mwakoze muramukira. Thank you.